Iyi video ngiye kuba nakwereka uburyo ki wakora logo ya channel yawe nziza nk'iyi ngiyi wabonye nakoze naberetse. Ngiye kuba nakwereka uburyo ki rero wabikoramo, kugira ngo abantu benshi ushobora gusanga bafata amafaranga yabo bakayaha abandi bantu bakabacurira logo, nyamaza ntabwo bazi yuko telefone yawe uyifitiye ku giti cyawe, nayo ubwayo yakora icyo bita logo kandi nziza wifuza. Okay? Ngiye kuba nabereka rero uburyo ki wakoramo iyi logo. Icyo usabwa nta kindi rero, likinga ino video, urebe niba wakanze kuri ako kajambo kanditseho ngo subscribe. Nubona wakoze ibyo byose, wikomereze wirebere video yawe. Nusanga utarabikora rero, uhita ukanda kuri utwo tuntu tubiri nkubwiye, nurangiza no muri comment umbwire ngo nabikoze. Okay? Ubwo ngubwo rero nizere ko wewe tugiye gutangirana wamaje kuba ready. Okay? Reka dutangire. Urajya muri Play Store yawe gutya nk'ibisanzwe, uhaclicke nk'ibisanzwe. Nurangiza ujye muri search wandikemo Canva. Okay, urandikamo gutyo. Nurangiza utere enter, usearchinge nk'ibisanzwe. Urategereza rero, barakuzanira rero ibintu byinshi, ariko application nyamukuru tudealinga nayo dore ngiyi, ni iyi ngiyi, iyi ya kabiri ifite logo y'ubururu, sibyo? Ndizera abantu bamwe munayifite bitari bubagore, sibyo? Okay, urahita uyikorera install rero. Nurangiza kuyikorera install, uragaruka uze uyisangemo hano. Urareba ko ngewe nyifitemo, kugira ngo bigishe nsabwa kuba nyifite, sibyo? Urayiclickaho rero nk'ibisanzwe. Numara kuyiclickaho, utegereze ibisanzwe manze yiloadinge, kuko bisaba iki? Bisaba interineti, sibyo? Noneho rero urategereza, ubundi dukomeze tugendane, sibyo? Ngira ngo mwagiye mubona amavideo menshi nagiye mbagezaho nyine. Nizere ko kuri channel ntabwo wabura video n'imwe urebaho, kandi zose ni ingirakamaro. Uraza rero nimara kugeramo, wikandira hano hantu handitse uti template hano gutya, sibyo? Urahaclicka rero kuri template. Nurangiza urahita uza hano hejuru, nurangiza usearchingemo uti YouTube logo. Okay, dore urasearchingamo gutya YouTube logo, sibyo? Ya, nurangiza utere enter, usearchinge nk'ibisanzwe. Nurangiza urategereza, bisaba interineti nk'uko nabikubwiye, kandi ni ibintu bisa n'ibidahita biza ako kanya nyine, ariko bihita biza. Rero hano barakuzanira amalogo menshi cyane. Noneho reka dusuppose dukoreshe iyi ngiyi, sibyo? Iyi ngiyi uraza uyiclickeho gutyo, nurangiza uyitegereze nk'ibisanzwe, ubundi yiloadinge. Nimara kuzaho rero, ndaje nkwereke ibyo turahita dukora kugira ngo natwe tudesigninge logo yacu nk'uko tubyifuza. Uraza gutegereza rero kamanze kazeho neza, ubundi mpite nkwereka uko tubigenza. Okay, ngira ngo wabonye ko noneho kagiyemo neza tayari. Rero urareba ko iyi logo yanditseho ngo Stream Studios. Twebwe tugiye guhindura twandikeho ibyacu, sibyo? Turaclickaho nk'ibisanzwe kuri aha ngaha. Dusuppose dushaka guhindura hano kuri Studios, noneho duclicke kuri Stream hano. Wenda dushatse nko kuhahindura, urareba ko urahita uza ukande hano handitse uti edit gutya, uhaclicke. Nurangiza ibirimo urabitsibamo. Suppose ngiye kwandikamo wenda Prince TV Rwanda, sibyo? Yes, mpite ngira gutya nikomereze. Ubwo tayari urareba ko hano izina ryanjye ryamajije kujyamo. Aha hasi rero ngiye guhita nandikaho Rwanda, sibyo? Gutya. Utu ngutu ndadukandaho twa studio, nindangiza mpite nkanda hano handitse edit gutya. Edit numara kuhakanda rero, utsibe ibirimo, nurangiza wiyandikiremo ibyawe. Okay. Tayari urareba ko mu by'ukuri, urareba ko logo yacu ihise irangira ako kanya neza, nta n'ikintu duhinduyeho, nta bintu byinshi dukoresheje, ntitwibye, ariko twebwe dukoze logo twebwe dushaka. Noneho hano hantu ahangaha hari ino YouTube, hari ikirango cya YouTube, ushobora guhindura ugashyiraho ifoto yawe ibisanzwe nk'uko uri kubibona. Rero ushatse ibintu gutya byanditse wabihindurira ibara. Kadusuppose wenda hano handitse Prince TV, mpahindurire nk'ibara, nshyiremo wenda umutuku, sibyo? Ndaza nkande hano hantu handitse color hano gutya, nindangiza mpaclicke, nindangiza hano hirya mpitemo ibara. Tayari urareba ko ibara ryahindutse. Iyo urangije gukoramo iyi logo, kugira ngo unayisavinge basi wenda, sibyo? Ushobora kuba wayikoze ariko utazi kuyisavinga aho baca. Uraza ukande hano hejuru hano gutya ahangaha, nurangiza uhite ugira ute? Uyisavinga. Urategereza, nurangiza uhite ukanda hano hantu handitse download, sibyo? Uhite uhaclicka nk'ibisanzwe. Urahita rero utegereza, nurangiza uhite ukanda hano hantu handitse download nk'ibisanzwe gutya, nurangiza utegereze. Urareba ko iri preparing your design. Urategereza rero nk'ibisanzwe imanze iyi downloading, ubundi nujya ku mafoto yawe tayari urahita uyibonamo, sibyo? Urareba ko yarangiye. Noneho rero tugiye kujya muri storage yacu turebe niba turayisangamo koko. Storage yanjye ngiyi, ndazamo mpite nyisangamo iyi hano. Urareba ko tayari logo yacu yamaje gukunda. Nta nubwo ari ngombwa kugira ngo ukoresheje iyi ngiyi nakoresheje, harimo n'izindi nziza cyane wakoresha nawe ubwawe ku giti cyawe. Ubwo rero nizere ko iyi videwo kuri weho ikugiriye akamaro. Tuzasubire muri videwo zindi zitaha. Muri abantu b'abagabo cyane.